Ni karibu cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza ni bari bwo bwa mbere ugeze kuri channel mbagezaho ibiganiro byo bakurukundo aho kugira ngo rusenyuke ntugende rero utabaye umwe mu bantu badukurikirana kugira ngo ujye ubasha kubona inama mbagezaho uyu munsi rero ndagira ngo nganirize abasore mbibira ibanga rikomeye cyane ikintu gishobora kuba kihishe inyuma iyo watangiye gukundana n'umukobwa noneho ukabona yuko ari kugenda yicuma abyi banamo ubuhoro ubuhoro niki gishobora kuba kibyihisha inyuma niki gishobora kuba kibitera ndaguhereza ibintu ahanga bigera kuri 15 mu by'ukuri bikugaragariza impamvu nyamukuru yihishe inyuma y'ibyo bintu ikintu cya mbere ahangaha nakubwira gituma umukobwa acika intege ako kanya agahita agenda n'igihe umwegereye kandi ugatangira guhita utereza mbese bigatangira hakiri kare kandi bikaba ari byinshi cyane iki ni kimwe mu bintu nakubwira yuko bituma umukobwa akugendera kure kuko abona yuko bishobora kuba birimo ibintu by'uburyarya cyangwa se ibintu mu by'ukuri bitakurimo ahubwo ushaka kugira ngo hagire ikintu umuvanaho so rero iyo wegereye umukobwa ni byiza yuko ubanza kumwigaho ukamumenya mbere yuko uhita utereka ibindi binatanga nk'urugero fatika ari gihura n'umukobwa niba wabonye uburyo ateye cyangwa se afite amaso meza cyangwa se afite you know uburanga runaka wabonye bwa gukuruye noneho niba ubonye nizo nimero ze mu kuba uzibonye ugatangira kumwandikira mu kiganiro cya mbere aho kugira ngo ubanze umenye ni muntu ki yanjye cyakunda iki ugatangira kwibanda kuri bya bintu by'amaso yawe nayabonye mu by'ukuri nicyo kintu ndi kureba mwanya ku wundi iyo nseko yawe so ugatangira gutereta wohereza imitoma mu by'ukuri nta cyumweru umaje kumenyana n'uwo mukobwa ikindi kintu ahangaha gikurikiyeho gituma umukobwa mu by'ukuri akugendera kure ni hahandi wowe musore umenyana n'umukobwa ubona yuko yakwishimiye noneho ugatangira kwiburisha bya hato na hato ibi ni ibintu umubwira yuko bituma umukobwa agucishamo ijisho akabona yuko mu gihe utamuhaye umwanya mu by'ukuri nk'uko ari kuguhereza ibi ni ibintu bimuvuna cyane bigatuma akugendera ini ni game cyangwa se ni imikino usanga abasore bamwe na bamwe bakoresha mu gihe babona yuko hari ikintu gusa cya target bagukeneyeho noneho bakumva yuko kuba ya wakwigaragaza muri ubwo buryo wibonekesha umunsi umwe ubundi ukabura ubundi ukagaragara ubundi ukabura ibi utekereza uko bishobora gutuma umukobwa mu by'ukuri asa nk'agukumbuye cyangwa se agukunze ariko ni ikintu nakubwira yuko gituma umukobwa akugenda kuvaho buhoro buhoro bitewe n'uburyo urimo uramwigaragariza rero ni byiza yuko niba ubona yuko umukobwa yakweretse yuko kwishimiye hari ibimenyetso byinshi akohereza kugira ngo ubimenye niba ubikeneye nabyo wabimbwira kugira ngo nkwereke ibyo bimenyetso abakobwa bakwereka mu by'ukuri iyo bakwishimiye ukanyandika ijambo yego aho ngaho muri comment kugira ngo mbiguhereze kuko akenshi abakobwa bazakwereka ibimenyetso kugira ngo bakundane nawe aho kugira ngo babivuge mu kanwa kabo ikindi ahanga iyo uri umusore utazi kwiyitaho muri make umukobwa yakwigaragarije uko yakwishimiye noneho akabona yuko ushyiramo agatege gakeya cyane mu kuba wakwiyitaho ibi bigaragarira akenshi mu gihe umwigaragarijeho cyangwa se mu gihe uhuye nawe cyangwa se mu gihe akwemvise ati ngwino duhure uburyo wamwigaragaje ukabona yuko ntago wiyitayeho ntago mu by'ukuri usukuye ku rwego rwiza rwatuma umuntu yumva ko ari yatire urugero niba warayo wasomye akayoga ukaza ukuri ntago wigeze woza mu kanwa cyangwa se ngukore ibyo ukora byose cyangwa se ngo uhindure imyenda uvuye muri siporo you know iki ni kimwe nacyo mu bintu byihishe inyuma bituma abakobwa bakuvaho buhoro buhoro bitewe n'icyo kintu so guys kuba ndi kubibabwira ibi bintu so gutuma ngo wumve umerewe nabi cyangwa se ngo ndimo ndabarasaho ariko ndashaka kugira ngo mbabwire ibintu biba byihishe inyuma kugira ngo niba wifuza umukobwa runaka uwo ari we wese mu by'ukuri umugereho
ukosoye ibi bintu. Ikindi ahangaha niba uri umusore ukunda kwivuga nabi cyangwa se wishyira hasi cyane imbere y'umukobwa akabibona, ni kimwe mu bintu nakugira yuko bituma umukobwa mu by'ukuri ahagarita urwo rukundo rwanyu. Akenshi usanga yuko ubuzima ducamo cyangwa se ibintu bitubaho mu buzima bidusigira ibikomere byinshi cyane mu buzima bwacu. Wakwegera umuntu rero utari waba tayari yo kumva yuko ibyo bintu bishobora kuba byarakubabaje cyangwa byarakubangamiye, bino byaratumye ubuzima bwawe butagenda neza, ukaza gusa nk'aho ubimwaturiye imbere cyangwa se ubivuze uko nguko uti ati njyewe niko nabaye, mu by'ukuri nta kintu nahinduraho, numva yuko nta kazi nashaka cyangwa se numva yuko nta mukobwa nakwegera ngo nsabe urukundo arume, cyangwa se numva yuko you know umuryango wacu niko twabaye ntago dushaka tutagejeje kuri iriya myaka. Ikintu cyose kiri negative ushobora kwivuga uri kubyira umukobwa mu by'ukuri arabyanaliza, bikaba kimwe muri liste y'ibintu abakobwa bareba mu gutuma badakomezanya nawe. So irinde rero kwivuga nabi cyangwa se kwishyira hasi niko nabaye kubera iki se uri mu rukundo nanjye, ndumva ntagukwiriye, ndumva you know washaka banda hari bameze neza batameze nkanjye. Uko kwishyira hasi kose ni kimwe mu bintu nakurahira yuko bituma umukobwa afata umwanzuro. Icyo ni ikintu rero cyo guhindura vuba na bwangu. Ikindi kintu ahanga niba wiyiziho gucana inyuma yino nakageso wiyiziho wowe ni sekre yawe n'umutima wawe, wumva yuko utanyuzwe n'umuntu umwe gusa. Iki kintu umukobwa ashobora kukirabukwa nubwo atakivuga, akenshi niba gufitiye ayo marangamutima yumva yuko hari ibintu bishobora kuba byahinduka. Ariko nibazi yuko ufite ako kageso ko kuba wareba iruhande, wareba abandi bakobwa, wumva yuko utanyurwa n'umuntu umwe gusa, umukobwa akabirabukwa akabimenya yuko ni kimwe mu bintu bikuranga, ashobora kuba yarabaririje akamenya ati uyu muntu yabayeho gute mu gihe yari ari mu ishuri, uyu muntu yarabayeho gute igihe yakoraga hariya hantu. You know you never know umuntu ushobora gutanga amakuru yawe uburyo witwararikaga. Nubwo bishoboka yuko wabihindura, ariko mu kuba wabihindura ukongera ukagwa muri uwo mutego umukobwa akongera akabira uko akabimenya, so ni kimwe mu bintu bituma umukobwa afata umwanzuro vuba na bwangu wo gutuma adakomezanya nawe. Ikindi ahanga niba uri umuntu ujya aho bigiye, iyo umuntu akubwiye ikintu wumva yuko wagikurikiza ako kanya, wumva yuko wagendera mu murongo we, ntabwo uri wa muntu wumva yuko wafata inzira yawe cyangwa se umugambi wawe cyangwa se wumva yuko wafata decision yawe, mbese ikije cyose ujyana nacyo. Iyo umukobwa yakubonyeho iki kintu kabone niyo akikubonaho ubyikorera ku bandi bantu cyangwa se akakibona nawe ubwe akigukoreshaho muri ubwo buryo, ni kimwe mu bintu bituma umukobwa agushyira hasi akumva yuko mu by'ukuri nta jambo na rimwe ufite muri urwo rukundo rwanyu. So ni byiza yuko wambara ya shusho ya kigabo ugahagarara ukumva yuko mu by'ukuri uratanga direction umukobwa akaza agukurikiye. Icyo rero ni ikintu nakubwira yuko ugomba kwiga kugira ngo umukobwa mu by'ukuri umwemeze. Ugomba kuba leader mu by'ukuri ukayobora buri kintu cyose kugira ngo nawe abibone yuko afite umurongo agomba kugenderaho muri urwo rukundo rwanyu. Ikindi ahangaha iyo umukobwa abona yuko udashyira umwete muri urwo rukundo, ahangaha ni hahandi ubona uti umukobwa ari gukwiruka nk'aho umukobwa arimo arakubaza ati ariko kubera iki tutari gukora ibi n'ibi, kubera iki ibintu bimeze gutya na gutya, kuki udahinduka, kuki utabibona yuko ngukunda, kuki you know aho mwahereye mu by'ukuri ni yo stage mukiriho kugeza ubu ngubu. Mumaranye se urugero n'imyaka itatu cyangwa ine, umukobwa mu by'ukuri kwihangana akenshi usanga bibagoye cyane. So ni byiza yuko ugira intego orientation y'urukundo rwanyu, aho ruva naho rujya, ibyo ubona yuko yavuze ko bitagenda neza gerageza ubukosore kugira ngo mu by'ukuri murambane. Iyo umukobwa yabonye yuko wishushanya mu rukundo cyangwa se wifata uko utari, ni kimwe mu bintu nakubwira yuko ni red flag ikomeye cyane ku mukobwa iyo akubonye yuko witwararika uko utari. Ibi birashoboka yuko ushobora kuba ubikora kugira ngo ubone icyo wifuza cyangwa se ubone icyo ushaka kuri uwo muntu,
byashoboka yuko wiyitirira abandi bantu urugero ukavuga uti ndi wo kwa kanaka kuko kanaka arazwi mu by'ukuri kandi nta nicyo abo bantu muhuriyeho cyangwa se niyo mwaba mugihuriyeho ariko kumva yuko wavuga uti nkomoka kwa kanaka kuko azwi ibyo ukumva yuko byatuma urwo rukundo rwanyu rwiyongera cyangwa se guys hari nawe uhura nabo akakubwira ati nitwa you know nitwa kanaka kandi mu by'ukuri atari ryo zina rye nyaryo sibyo ibi bikereka umukobwa yuko niba utiyeretse ukuri cyangwa se umubyiza ukuri mu by'ukuri nuko nta gahunda na ntoya ushobora kuba ufitiyeho umuntu kuko ntago waza kumbwira uti ndi gutya na gutya kandi mu by'ukuri atari kumeze mu nkugirira icyizere cyo kutuma nkomezanya nawe icyo rero ni ikintu mu by'ukuri ukwiye kwirinda mu gihe wumva yuko ushaka kugira ngo ukomezanye n'umukobwa irinde ikintu cyatuma wubahuka nkuhereze agaciro uwo mukobwa iki nacyo ni ikintu nakubwira yuko iyo mu by'ukuri ukundanye n'umukobwa akabona yuko umwubahuka yewe kabone niyo wakora akantu gatoya akamwereka yuko mu by'ukuri umushyize hasi iki ni kimwe mu bintu nabyo nakurahira yuko bituma umukobwa acika intege zo kugira ngo akomezanye nawe mu gihe utamwubashye yicara avuga ati ese ejo cyangwa ejo bundi nimbana n'uyu muntu ubuzima bwacu buzamera gute cyangwa se akabona uburyo witwararika ku bandi bantu uburyo utabahereza agaciro wanabibonera n'igihe musohokanye cyangwa se umutwaye nk'ahantu ukabona yuko niba hari umuntu ubazaniye nk'ikintu cyo kurya cyangwa se cyo kunywa uburyo umuganirije you know muhuye n'abantu bakeneye nk'ubufasha you know urabibonye kandi ntacyo bigutwaye usukomeza so kuba udafite ubwo bumuntu muri wowe cyangwa se utesha agaciro abandi bantu ni kimwe mu bintu nabyo nakubwira yuko umukobwa kubonaho mu by'ukuri agahita acaho akigendera ikindi kintu iyo umukobwa kikubonyeho kikamuca intege ako kanya ni igihe abona yuko kubonana kwanyu akenshi nuko haba hariho ikintu runaka kigomba gukorwaho urugero niba kubonana kwanyu target yayo ari ukuba mugiye kuryamana gusa umukobwa iyo abona yuko iki kintu kikuba kiri kurepeta buri munsi cyangwa se igihe icyo ari cyo cyose iyo muhuye nimugomba gukora icyo ngicyo nta mwanya mbese mushobora kuba mwafata kugira ngo mwicare muganire kuri iki n'iki n'iki mbese yumva yuko n'ukuzana uwo mubiri ugakoreshwa icyo ukoreshwa ubundi ukongera ugataha you know ibi ni ibintu nabyo nakubwira yuko wa mukobwa ufite uburere cyangwa se ufite intumbero y'ubuzima bwe iyo akubonyeho icyo kintu mu by'ukuri agucikaho hakiri kare kuko abona yuko nta gahunda muri wowe ufite niba uticaye ngo tuganire ku bintu by'ahazaza cyangwa se dupange n'ubundi buzima ariko nkumva yuko niba nje kugusura cyangwa se niba uje kunsura nta kindi kiba kigamijwe uretse icyo ngicyo ya ni kimwe mu bintu nabyo nakubwira yuko bica umukobwa intege vuba na vuba akumva yuko atakomeza muri urwo rugendo ikindi ahangaha iyo umukobwa azi neza yuko ufite ingeso mu by'ukuri uzi yuko yateza ibibazo hagati y'ubuzima bwawe ndetse n'ubwe you know uko buryo uyu mukobwa akwegereye nuko abazi neza yuko aho agiye hari safe ikindi nta kintu na kimwe gishobora guhungabanya ubuzima bwe so mu gihe rero akwegereye azi neza yuko hari danger mu buzima bwawe mu by'ukuri ni kimwe mu bintu bishobora kuba byatuma akugendera kure urugero ahangaha niba ukoresha ibiyobyabwenge cyangwa se niba you know ukoresha inzoga ziri ku rwego rwo hejuru ukabona yuko ubuzima bwawe mu by'ukuri arabubona akabona ko uri muri danger ni ikintu ahora akubwira buri munsi ni ikintu akubwira ati kigomba guhinduka kugira dukomezanye akabona yuko ntago ubyitayeho kuko icyo kintu hari nicyo kikuwumva ko kikuzanira umunezero cyangwa se kigushimisha ni kimwe mu bintu iyo umukobwa yabikubonyeho mu by'ukuri ntabwo arambana nawe ikindi ahangaha iyo umukobwa yabonye yuko wowe kuza mu buzima bwe ari uko hari ikintu ushobora kuba uri kumucaho urugero nk'amafaranga akenshi abasore bumva yuko abakobwa aribo bakoresha cyane mu kuba batwara imitungo yabo cyangwa se bakoresha amafaranga yabo ariko hari abasore nabo baza mu by'ukuri bashaka kugira ngo imitungo y'umukobwa
kuvuga cyangwa se ibyo afite amafaranga kuba ya you know yabispendinga byose kuri uwo musore iyo umukobwa rero yakubonye yuko target yawe nta yindi yuko ukuzaho nuko ashaka kugira ngo aprofite ibyo bintu abone ayo mafaranga abone ubwo butunzi ushobora kuba ufite iyo umukobwa yica yakakwigaho neza akabona ati uyu muntu mu byukuri anzaho kuko akeneye yuko mugurira iki n'iki n'iki uyu muntu anzaho yuko ashaka kugira ngo muhereza aya mafaranga you know umukobwa yakubonye yuko utari kumusapotinga cyangwa se ngo mufatanye mwembe kugira mugire muri icyo kintu ahubwo ushaka kugira ngo spending gusa ku buzima bwawe yabonye yuko uteye uko nguko ya ahitacaho akigendera ikindi ahangaha iyo umukobwa abona yuko utabaza ibibazo byerekeranye umubano wanyu iki nacyo ni kimwe mu bintu bituma umukobwa yigendera hakiri kare kuko iyo ukundana n'umuntu ni byiza yuko wicara ukabaza ibibazo byinshi cyane mu rukundo rwanyu kugira ngo ubashe kumenya aho muhagaze mwembi ikindi ubashe kumenya niba mwembi muziranye ijana ku ijana mbere yuko mufata umwanzuro wo kuvuga muti gore katubane nawe kuko mbona yuko mu byukuri hari ibyo duhuriyeho hari byinshi duhugiyeho twembi dushaka kugira ngo tuzagereho muri fitia you know iyo umukobwa abona yuko iyo mutangiye kubaza nk'ibibazo biri deep ubikwepa buri munsi ukumva yuko nta kindi cyakorwa uretse kuviva moment murimo mukaryoshya ubuzima you know icyo nacyo ni kimwe mu bintu babona bagahita bitambukira hakiri kare kuko utagize ayo mahirwe yo kugira ngo ubamenye neza ubabajije ibibazo cyangwa se mwibanze kuri uwo mubano wanyu kugira ngo habonerwe aho muri kugana ndetse n'ibintu bizaza ahazaza ikindi aha ngaha akaba ari cyo cya nyuma iyo uri umusore ugahisha urukundo rwanyu cyangwa se mushake kugira ngo ubwerekane abantu bo hanze babimenye iki nacyo ni kimwe gituma umukobwa acaho akigendera kuko iyo yabibonye yuko ibintu byose biri en cachette ntabwo ushaka kugira ngo wereke abantu yuko muri mu mubano kandi we ari proud kandi wakwiyumvamo nacyo ni kimwe mu bintu bituma umukobwa agenda kuko abona yuko ntabwo uri proud ye kuba utamweretse inshuti zawe kuba utamweretse ababyeyi bawe kuba utamweretse you know abantu b'inkora mutima muri makeya ni kimwe mu bintu bituma avuga ati uyu muntu mu byukuri nta gahunda mfitiye ihariye unagira nikoni cyangwa se ahantu mu byukuri ugomba kuba mwahurira ahantu hatazwi cyangwa se hari kure cyane y'umujyi you know ukavuga uti tuzahurira hari ahantu kuba wapanze yuko mujya guhurira ahantu nko mu gihuru cyangwa se ahantu kure cyane hatari public yatuma mubona mwembi yuko muri kumwe ya icyo ni ikimenyetso mu byukuri uri kumuhereza kugira ngo afunguke amaso abashe kubona yuko mu byukuri nta gahunda na noya umufitiye kuko uwo ukunda umubera proud umwerekana buri muntu wese umwereka you know umuntu wese wumva yuko wishimiye wumva yuko uri proud yuko umwerekana uwo mukobwa wawe ya nibyo bintu rero narimba fiti uyu munsi ni ikihe kintu ushobora kuba ubonye waba uri gukora cyaba cyatumaga mu byukuri ubura amahirwe yo gukomezanya n'umukobwa wawe ukaba wifuza yuko wagihindura ukagihindura kugira muri makeya umwaka utaha nawe uzabona iyo chance yo kuvuga uti iki kintu mu byukuri ndabona yuko ntabwo gikwiye kandi sinkifuza kugira ngo ubuzima bwanjye cyangwa se urukundo rwanjye rukure umunsi ku wundi nizere yuko rero hari umuntu biraza gufasha cyane wari ufite ikibazo cy'uko abakobwa kenshi baguca mu biganza kandi ukibaza uti niki gishobora kuba kibitera ibi bintu rero nubyirinda uko mbivuze ahangaha mu by'ukuri bizagufasha cyane gutuma urukundo rwawe rukura umunsi ku wundi ku wundi muntu uzahura nawe mu bihe bizaza naho ubutaha rero imana ibarinde aho muri hose cacao bye bye.